Unyibese. Ubu nyine mba ndi kugenda ntoroma gutya, nzenguruka nk'amahirwe make ndeba ko hari umuntu wamfasha, nibura niyo yama 200, niyo yaba 1000, namushima rwose wamfura we. Ndumva uri umugore, uri umukobwa, ariko ibyo ari byo byose gutya hari ukuntu nkuciyeho numva ibera ukuntu ringana, ibyo byose uri umugore. Ariko si uri umuntu utareba nawe uzi. Oya nyine, urumva nkubise gutya urutugu, numva ingano y'inuza, ndavuga nibyo ari byose uyu muntu aronsa cyangwa se niba atanonsa, ni kwa kundi Imana iba yarakwihereka avuga ati genda wibereho. Umfashije iki se wamfura we, ko icyo wamfasha cyose Imana yazaguha umugisha? Duhuye ngiye. 7 12. Izi filime nari narazibuze. Uri umusirimu n'izina ry'Imana, banza unsuhuze. Uri kureba. Ye, uzi ko zino Aka ni kangahe? Reka mbwize ukuri, umva musaza. Inkoni wabonaga iri bumare iki? Ariko se grand frère, njye ko nari nzi ko hano hafi wenda hari inkuru agiye, numvaga ko wenda wari ugiye nko muri lunch ugiye kurya. Jibere nkuragire, ndabona munganya ubwenge. Ndayibonye ntayo mfite. Mereza amarinete yanjye, mereza amarinete yanjye ntararaka. Nyishyura. Si wumva se kuba uvuga neza? Si wumva kuba uvuga nuko ugiye, nuko ugiye. Nishyuze mama.